Ndimo ndatekereza ngo dufite abantu badukorera ibintu bibi biturakaza pe. Buriya mfite abantu bamwe nzi hano bakoze divorce b'ibihangange bazwi, ntibigeze baganira icyo bapfuye n'abagabo babo. Media ikamukorogoshora, ikamuzenguruka, cyangwa abandi ngo abo niba babita creator content, niba babita influencer, sinzi amazina, bakamuzenguruka, bakamuca epfo, bakamuca ruguru, bamubaza bati: "Ubundi buriya Mwapfuye iki?" Akamubwira ati: "Jyewe n'umugabo wanjye twarabanye, twumvikanye, dukundanye, turanabyarana. Ese w'abana wanjye ndamwubaha, ndanabimukundira ko yatumye nitwa mama. Ariko igihe cyarageze hagira ibyo tutumvikana, ni nayo mpamvu Turatandukana. twaratandukanye." Ibyo gusa, agashyira Ati se akadomo. n'ibiki? Ati: "Ibyo abagabo n'abagore bapfa ni byinshi, si ngombwa ko njya kubirondora hano, kandi nta mpamvu yo kubiganiraho kuko byagira ingaruka ku bana bacu. N'urukundo rega twigeze, nubwo rwarangiye, ariko aho rwabaye turacyahubaha." Uwo muntu ntabwo avuze ko yatandukanye. Ye, birahagije. Hari undi rero mpamagara mbaza. Scovia, wapfuye iki n'umugabo wawe, ko ngo mwakoze divorce? Ubwo araje, uwo ni undi w'umugabo. Buriya sinkubeshye, Ntiwimbwira Romeo. iriya nyana y'imbwa. Numbwe, ariko sinkubwire, buriya rero mwebwe mwirwa mutuka abagabo ngo ni imbwa. Ntabwo uriya ari imbwa. Ntabwo imwe yava muriya, bisaba ko baba ari izibi nyinshi. Uramuzi uriya araryama akagona yo gakubitwa Ririya ni n'inkuba. igobe ryazo. Araryama agatsindwa n'Imana. Buri uzi icyabaye? Yaterese umuyaya wanjye, amutera inda. Yasaga ate? Umuyaya yari afite imyate we, yasaga ate? Yaranukaga n'impamo ya Mungu. Ugasigara wibaza ngo wowe ko yakoreshaga umukozi unuka, akamutekera, akamuhekera umwana. Ubwo azi ngo aravuga umugabo yiretse. Ati: "Nari mfite umuyaya w'umwanda w'ibitsitsino byuzuye imyate." Ati: "Yanukaga ati igikara." Ati: "Kugira ngo umenye ko abagabo ari inyamaswa." Ati: "Yaryamanye n'uwo muntu umeze utyo." Ubwo uzi ngo urimo uratubwira umugabo wawe, urimo uratubwira uwo uri we. Ukavuga uti buracya utuze umukecuru yateretaga. Hari umukecuru ugize utya, ati: "Buriya," aturebye, aturareba runaka, ati: "Uwo mukecuru yamurutaga imyaka mike." Ati: "Niwe yateretaga." Ati, ukavuga ugasa n'imashini isirifiye. Urimo uravuga nde? Umugabo. Papa wawe. Papa w'abana. Umuntu wagize utyo, ukiyambura, ukaryama, ukabyuka, umwaka umwe, 2, 10. Ati umugabo muzima. Ugasinzira, ukagona wiziguye, wizeye ko uwo muryamanye ari inyangamugayo. Ngo tunga uriya ngo yari imbwa, yari byogo mu byondo, ngo igihe ngo cyo kumanika supanete, ngo kandi ngo Bombastic side eye.